U Rwanda rwabayeho mbere y'iyo myaka y'1600. Abazungu rero bo barabyanditse, bavuga ko Abatutsi baje mu Rwanda mu kinyejana cya 16 cyangwa se cya 17. Tuvuge bafite aho bagomba kuba baraturutse. Aho baturutse, bavuga ko baturutse ahantu bita mu Bunyoro, banyura muri Ankore, bajya hariya mu Mutara, aho bita mu Ndorwa, baza bagera hariya ku Rwanda rwa Gasabo. Ntabwo bari benshi. Igituma mvuga ko batari benshi icyo gihe ni uko mu mwaka w'1950 Ababiligi bakoze recensement, basanga Abanyarwanda ari 1,800,000. Barandika bati abo twita imfura, les nobles, nibo Batutsi en fait, niko abazungu bo bavuga. Bari miliyoni, nako bari 180,000. Ndagira ngo nongere nsubire muri iyo mibare: 1,800,000 mu mwaka w'1950, hakabaho Abatutsi ari miliyoni, nako ari 180,000. Nongere mbisubiremo, ejo batazavuga ngo ndabeshye, kuko mfite aho nabivanye. Ni 180,000 by'Abatutsi. Ibyo 180,000 by'Abatutsi rero ntabwo byashoboraga kuba 250,000 mu mwaka w'1959. Ibyo ndagira ngo abana bato bazabishyire mu mutwe, babyumve, babizirikaneho.